uri kwashuminga yuko bibiza kuba bitaraje muri 80 ntibize muri 90. Iya misozi yahozeho yahoze natuweho abantu wenda ari bikorwa byiyongeyeho ariko yahozeho. Imvura ingana gutya tuvuge ko kuva muri 80 itaragwa kuva 2010 ntiragwa. Ese imvura yari yongereye mu gihe tuvuga yuko kusha ozone byabaye ibibazo. Ese ubu imvura igwite imvura hanini yibasira niyo mpamvu mutaratagwayo nyinshi yibasira ahantu hano twaguye mu mutego aho n'umwenjeniyeri uvuye Kist bamwigisha note dukarikira ariko yagera kuri site agakoresha assumption zamara abanyarwanda mu gihe turimo turwana nibiza cyangwa turi kurugamba nibiza ibikorwa byawe cyangwa se ibyo wubatse nabyo bikaduhindukira ibiza cyangwa se bikadushyira mu mpanuka nazo ziduhekura. Mujye mubuza abantu kwegama hano barenze bangahe. Nje rero narazaga nkiyegera nareba n'umugese nareba metero zihari ubwo muganye bugahita bukora karikire ni kenshi nagiye nshaka kwegama kuri bariko ndi ngenyine nkahita nyivaho kubera iki hari imisozi jana itari yo guturwa mu Rwanda abo bahanga bakatubwira yariyo ya misozi bakayiteraho ibiti bashingiye kuri mesure ziri scientifique atari wangu narebye mbona uhanamye noze umusozi wa Nyamabuye na hari Nyamugari hose ko ari imisozi yanamye ubona iriya misozi yagenda no imisozi ubwabagera na amabuye ahubwo cyo tugiye kwikura amabuye nuwango ni rocher cyo twita terre rocher none rero mbwira ukuntu umuntu ubu bagiye kugenda kubera ibiza byaje bafata abantu bose ari no ku misozi iri rocher babimuje bwagenda cyangwa se n'udupima buriya butaka turasanga butaragenda ariko nubu ngubu igihe wenda bufite coefficient de grisoma nk'iyubwaha bwagiye turabwira bari abantu ngo namwe umunsi mwagira ibi bipimo by'imvura namwe bwagenda kandi turi kubona mu nyigo z'abahanga na meteo batwereka ko ibipimo by'imvura umunsi umwe cyangwa undi byazagera no ku musozi wanyu. Mu by'ukuri ntagiye kure cyane dukeneye nimba dushaka guhangana nibiza nitubanze duhangane n'ubujiji nitubanze duhangane no kwiga nabi nitubanze duhangane turabasuje abadukurikirana turi kumwe na Aposo Mutabazi dukunze kuba turi kumwe mu biganiro abenshi bahamya ko byuje ubumenyi birimo ubwenge ushobora gufata ingingo runaka ikagira umusanzu itanga. Aposo uramo indamahoro abantu bakwita umujeni nawe ni kubyemera baba bashaka kumurura ibibazo je sais rien ou bien ce que je sais c'est que je ne sais pas ibyo byose ntago ari ngiye bavuze ibyo bintu bivuze sinambihimbye biri muri Bibiliya bikaba no muri filosofi. Bibiliya Paul aravuze ngo wibwira ko hari icyazi nta cyazi ugereranyije n'ibyo yakabayazi ababinyita bari kunyifuriza kuzabiharanira baba batuma ukora cyane kugira ngo ubeho buriya kandi baba bamfashije kubera ko hari filosofi nyafurika nanone ivuga ngo it is human nature to raise for greatness when greatness is expected from him. Ngo ukuntu umuntu aremetse iyo azi ubwonko bwe bwamaze kwakira ko butegerejweho ibintu by'agatangaza bihita byikora bubyara ibintu by'agatangaza. Niyo mpamvu nagwa nk'urugero ministre avuga nka ministre gitifu umurenge akavuga nka gitifu umurenge meya w'akarere akavuga nka meya w'akarere n'umuyobozi w'isibo akavuga nka umuyobozi w'isibo. Ikintu gitangaje ufashe n'umuyobozi w'isibo ugahita umwita ministre ejo yaba ari afite speech itandukanye niyo yari afite akiri w'isibo ubwonko bwamaje kubwira ngo utegerejweho ibintu byo kuri urwego. So ni ikintu cy'ingenzi bikorwa n'agace ko mu bwonko kitwa RAS Reticular Activating System nge nkita kaginga kubera ko gafite izina ry'ingana n'interuro kandi kadasumba inch ebyiri ku bantu bazi ibipimo by'ama inch kaba hano mu bwonko ujya gusubira inyuma gutya. Reticular Activating System ni nk'umupolisi w'ubwonko ubwonko mu munota umwe bwakira amakuru angana na 8 million bytes miliyoni 8 z'ama bytes byte gigabyte kilobyte gigabyte. So mu munota umwe uba wakiriye amakuru angana na bytes miliyoni 8 ndetse amaso yawe mu munota umwe akakira megapixel 300
ubwo buremere rero ntabwo bushobora guhita bwinjira mu bwonko. Noneho rero niyo mpamvu ngo abafite bazongererwa niko Bibiri ivuga, ubwonko bw'abakire reticular activating system yabwo ntabwo iri programye nk'ubw'abakene. Kuko reticular activating system iri programa, iki program ishingiye ku cyo twita destiny, icyo wowe ufata nka destiny yawe. Nk'umutabazi maze imyaka myinshi narishyizemo ko ngomba kuzahindura Afrika, niyo mpamvu iriya projet nayitekereje. Nta nubwo bimvuna. Iyo RAS imaze guprograma ngo uzahindura Afrika, automatiquement ubwonko butangira kujya muri za miliyoni 8 z'amabytes na za megapixel 300 mu byo wabonye kuri Facebook, kuri Instagram, ndetse n'ibyo wabonye ugakeka ko utanabibonye. Ubwonko bitabutriyamo cyangwa se buyungururamo ibyahindura Afrika, akaba ari byo bisigara. Iyo uri gusoma igitabo, iyo uri kugira gute, hahita hasigaramo bya bindi. Noneho hari umuntu usanga yarasevinze mu bwonko bwe ko agomba kuzasabiriza, ubwo nyine nawe yaciye kwiseta wasabiraho neza. Donc nuwangu ubwonko icyo bwumva ko ari yo destiny yawe, information zose zishobora gutuma iyo destiny yubakwa nizo zabwa priority cyangwa ikaze mu bwonko. Rero ahantu burya bikomerera ntago ari ahandi, ni cyagira gusettinga ko gace. So rero iyo akenshi nkora research cyangwa ibitabo nandika, ngenda ngerageza kugufasha kugasettinga mu buryo bujyanye n'iki Imana yakuremeye, ariko nanone mu buryo buzima bufatika bw'ibintu bifitiye inyungu abandi. Kuko hari itandukaniro hagati ya vision na ambition. Ni irihe? Definition ya Mutabazi ya vision iravuga ngo a vision is simply God's will in a man's heart made conscious through inspiration or creative education, confirmed by a revelation and written down through imaginations. Nuwango ikintu Imana ibarateretse mu mutima wawe, ukagerageza ku mutima nicyo twita subconscious mind, ukagikura yari ukoresheje ibyo usoma, ibyo ubona, ibyo witegereza, ibyo utekerezaho, inspiration, donc ibintu biko inspira bigukikije. Niyo mpamvu wenda nk'umuntu ashobora kuba yararemanywe vision yo kuzakora Microsoft, ariko kubera ko yakuriye mu Rwanda Kinyamakara, agakura abona ihene, agakora babura ibirayi cyangwa se n'ibyo kurya bibirirwa bajya bahingira ibyo kurya cyangwa se bagahingira ibivuzo, ntago yabonye environment iri mu inspiring kugira ngo akore ibintu runaka. Icyo gihe ugasanga rero ntago abashije kuzuza umwuzuro w'icyo yaremewe. So ubwo nari ntangiye ku kintu kivuga ngo kuvuga ngo mfite ibintu bidasanzwe, ahubwo nafashe igihe kirekire cy'ubumenya muntu, kwimenya. Nashyize imbaraga cyane mu kwimenya, noneho no kumenya ikintu natangamo umusaruro muri njyewe. Nigeze mbwira story ubushize nkacamo hagati, umupapa akunda kubwira umwana we ngo there is greatness in you, there is something great in you, but I don't know what it is, but if you stay with me maybe I will find it out. Ubwo bati wowe tujye tugumana dukorane ko mbona hari ikintu cy'agatangaza kidasanzwe kiba muri wowe, kandi akayimubwira uko yakoze ibigafe. Noneho nga aza kugenda ngo ahura n'umwarimu umuprofesseur nawe wari umuhanga, ngo abwira uwo mwana ngo there is something great in you, ngo hari ikintu kidasanzwe kikurimo, ngo ariko byibuza nugumana nanjye tugakorana, ngo hari igihe nazakivumbura. Abo bose ntawigeze akimubwira. Buri wese nyine yamubwiraga gutyo gusa mpaka ibyo byose cyo bishatse kuvugana ko muri buri muntu harimo ikintu kidasanzwe, ahubwo abantu benshi bapfa batakivumbuye. Mu bantu benshi nk'urugero nize construction, iyo mpfa nubakisha ne kuzapfa ntamenye niki kidasanzwe kindimo, ariko iyo wiyarinye cyangwa sukihuza na cya kindi waremewe nyirizina, ariko noneho kuno wango kanaka ngo ari creative. Nta muntu Imana ari mitari creative, kuko nimba Imana yaturemye imisho yayo keretse nayo ubwayo itari creative, naho umuntu wese yaremye ari creative. Kabiri, umuntu wese Imana yaremye no banga entrepreneurship, nta muntu utari entrepreneur, ahubwo entrepreneuriat yaciri mu hari entrepreneur muri science politique, ubwo ahora abyara ibitekerezo biri politique kandi bikora. Mwarimu Julius Nyerere buriya ngo yataba muri Tanzania ngamoko yari kubamara, ariko yaravuze gukubita ibintu by'ama tribalism, ibintu by'amoko. Yabakubetaga umubare muri Tanzania ngo araba yafashe tribe imwe akajya yishingira, bakajya bakora ku buryo ishingirwa mu yindi, none bireza kurangira bivanze. Urumva umuntu ushobora kumujyana gucuruza ku isoko ry'imari n'imigabane ntabikore, wamujyana mu bishyimbo ntibyunguke,
wamujyana kubaka isoko rikamunanira ariko wamukubita mu banyamoko agafata amoko icuma akayahindura ubwoko bumwe cyangwa se bose akabahindura abantu bafite icyerekezo. So mu by'ukuri nge nemera ko buri muntu wese mu isi ni umuhanga, umuntu wese n'umujeni niho twatangiriye, ahubwo abantu bamwe bigira abajeni b'ibintu bitari ibyabo. Aribyo byandi twavukiyemo n'ahantu tuvukira bifitemo uruhare rungana gute mu gutuma ibyo turi byo tutababyo. Nakubwiye yuko icyo waremewe Imana yagifashe igishyira mu mutima wawe, icyo science yita subconscious mind. Noneho abantu benshi nta nubwo bazi ko tugira subconscious mind, abandi ntago bazi gukura information. Bura nimba ari ikintu nashyizemo imbaraga nyinshi, nkoresha conscience gato nkakoresha subconscious mind cyane. Niyo mpamvu ibintu byose abantu batekereza ngo buriya ngo biba byamvunnye, nimba ari n'umuntu utavunika yitwa ngewe, mbaho nk'umuntu wibereye nko mu myidagaduro. Mukanya mba ndi kureba kiriwa nimba ari kibanzenze, mukanya nkaba ndi kureba bya biririmbo by'abana b'ubu ngubu baririmba biba birimo ibigambo utamenya, nkaba nshyizemo ya gospel, nkaba nsomye Bibiliya, nkaba ngiye kuri YouTube, nkaba ngiye kumva ijambo rya Ziping, nkaba ngiye kwa Putin. None kubera cya kintu cya reticulating system cya programme ngomba guhindura Afrika. Iyo habonetsemo ideas zahindura Afrika, yaba muri iryo jambo numvishe, yaba muri cya kiririmbo, ubwonko ni machine, ni computer iteye ubwoba. Iyo wamaze guprograminga icyo ushaka, noneho byo bita byikora mu buryo hari ikintu bakunda kwita bamwe ngo ni sixième sens, abandi bakavuga ngo ni intuition. Nuba ngo nge nize guprogram ubwonko ku buryo intuition zanjye ziba ziri linked with my destiny, noneho ugasanga ibintu byose ko ntago Imana yaturemeye kugira ngo upfuke kugira ngo ubone igitekerezo, ahubwo ubwonko bwawe buprogramye nabi, ubu programa wenda nk'umuntu ucuruza muri Nyabugogo, nanone kandi ukajya ubyuka mu gitondo ngo mu gitekerezo cyahindura Afrika. Your brain is not programmed to change Africa. So ibyiza rero program ubwonko bwawe, ibindi ureke bigende as an automatic. Muri Afrika nanone kuboneka abantu bafite environment n'ibintu usoma n'ibintu urebesha amaso, cyane cyane ibyo urebesha amaso bigira uruhare mu gusosorora cya kintu muri subconscious mind bikishyira muri conscious. Nuvuga ngo ibyo nsoma bigira uruhare. Nkubona nimba nasomye ko Amerika ifite imihanda ya gari ya moshi ingana na kilometero 150 n'Ubushinwa, bihita bigira uruhare ku bwonko bwanjye bu programming uzashenjinga Africa, muri ngiye agasohokayo igitekerezo cyo kwabaho gari ya moshi ihuza ibihugu byose bya Afrika. Iyo ntabisoma cyari ko cya gitekerezo kiri muri ngiye ariko kidashobora kuva muri unconscious, kuko ikintu yo kiri unconscious nyine ubu gifite muri wowe ariko utazi ko unagifite. Ari nayo mpamvu buri ibintu byose umuntu yabonye kuva wavuka nta na kimwe yibagiwe, ariko bimwe ntago nabikubaza. Nk'urugero abantu benshi bagira amatrauma na bino byamuka by'ababuza abarokotse mu genocide yakorewe Abatutsi 94, abenshi aterwa trauma n'ibintu atanibuka. Umukobwa umwe yagiye ku witwa Sigmund Freud. Sigmund Freud yari umupsikologe cyangwa se umwe mu bapsikologe ba mbere bakoze amateori akomeye. Sigmund Freud yari afite umurwayi avura, yari therapist, umupsikologe ufite n'abarwayi yakira. Noneho haza umukobwa buri gihe uko wamuhaga amazi mu gikombe cya plastique yararukaga, akiyabona yararukaga. Noneho amukorera icyo bita hypnotisation. Amukoreye hypnotisation niho kurotesha umuntu cyangwa gukangura ibintu biri aho ngaho muri unconscious mind. None abikanguye baza gusanga kiri umwana yabonye imbwa iri kumwera ku gikombe cya plastique. None ubwonko bwe yajya abona igikombe cya plastique kirimo amazi, agahita ubwonko bubirinkinga na yambwa yanywereye ku gikombe cya plastique, agahita aruka. Noneho urumva umukobwa nawe ubwe yari yarabyibagiwe atanibuka ko iyo mbwa yayibonye, ariko nubwo uvuga ngo warabyibagiwe ntago bisobanuye ko bitari mu mutwe wawe. It is unconscious but it is still in your mind. Noneho ngewe rero ikintu nashyizemo imbaraga ni ukumenya uburyo bya bintu biryamye iyo hasi ari byo najya nkoresha cyane kurenza ibyo umuntu aba yibuka. Aposo, impamvu tubanje muri ibi byose tukazanamo environment, tukazamo n'iki, vuba ahangaha mu Rwanda twagize ibibazo, imvura idasanzwe iraza yangiza ibidukikije. Bamwe bakabihuza n'imyubakire y'ahantu hatandukanye, abandi bati abantu barimo baragenda baba benshi, demography. Abandi bati hari ibyirengagijwe. Tuvugana nta gihe gishize umukuru w'igihugu avuye gutanga pole ku bantu b'irubavu,
anyura i Musanze arabasuhuza, ageze Nyabugogo nawe arabasuhuza, kubera urukundo rwinshi no kuba buri wese yumva yamureba. Harimo hatazi ikindi kiza ngo ikindi kibazo cyavutse, avuga ikindi kiza cyo kucika kwinuze se nacyo ntiwakita ikiza se buriya sinzi yo murimo mwestima bya bindi. buriya kiza ni ikintu cyose kibatunguye kandi kikabashegesha cyangwa kikabasenya, kigasenya ibyari bihari. Abantu bajya batubwiriye ibyo kubaka amazu aremereye, bajya batubwira ati barabanza, uretse ko burya biza nicyo gitewe na phenomena naturelle, donc ikintu kidaturutse ku burya accident ni imodoka igonganye n'indi, ariko iyo ari ikiza giturutse ku bintu, ni umuyaga se, donc ni ikintu kiri naturelle, ni uburyo isi iteye bwikubaganyije ukuntu kubatera ibibazo. Yego, ni indi yiswe Nyabugogo yari impanuka, ntago yari accident, ntago yari ikiza. Ni impanuka, ni nako umujyi wa Kigali wabigaragaje nawo wihanganisha babikomerekeyemo. Ahubwo kuri ibyo byaje, mbere yo kuvuga ko biza, reka tubanze duhere kuri icyo kintu cyamanutse. Kimwe cyo kubaka, nari ndi kuvuga niyo muri kubaka bajya batubwira ngo impamvu hariya bahagenera inzu za L1 kandi bakagira izigeretse, ngo ni ukubera baba bapimye uburemere bw'ubutaka. Bapima uburemere bw'ubutaka bagiye guterekaho ibintu, ntibapima uburemere bw'ibyo bintu bagiye guterekaho. Oya, biriya bya L1 n'ibiki bakurikiza master plan. Wenda akaba n'ahantu haturiye ikibuga cy'indege batazamura amazuma y'amagorofa maremare ku bijyanye n'uburyo indege zizamanuka, ariko nago bapima ubutaka mbere kuvuga ngo hani muri L1 cyangwa L1. Ikindi mu Rwanda ntibazabeshye undi muntu, ntago tujya dupima ubutaka, suko budapimika. Ariko abantu nimba ari uko bize, nimba ari uko bigenda gute, ariko ntago bajya bapima ubutaka nini. Amazu ano manini nka za State 1 usanga zishaka amabiro de consultance yo hanze kugira ngo bapime ubutaka. Kubera ko Afrika sinzi impamvu bashyira imbaraga mu kwiga nabi. Bamara kwiga nabi nyine bagakora ibintu nabi. Rimwe na rimwe ukabona mu ibyangombwa byose, ibikoresho byose, uzizo kamera ntazi kuzikoresha, ukazimo wagize ngo ndi mu bantu batazi gucana kamera. Sinzi impamvu nagize ubunebwe kubyiga. Wayinsigira ukansigira za mashine niyo wazana zino zigura 3 n'igice za Mac, nkazireba gutyo nkawaneka nkamiresha telefone kuko nibyo nzi. So rero abanyafrika dukeneye kwiga neza kandi tukiga turi serious. Nimba kera mu bukoroni wasangaga abazungu aribo bapimye ubwo butaka, ibintu byose bimeze nk'abiri tekinike bakabikora. Urabona education baduhaye umuntu mwegeze vuga ngo baragenda bakiga gukora moteri y'imodoka, gukora chassis y'imodoka, bagakora imodoka igasohoka. We bakaza akakwigisha kuyikanika, bakaguha engineer, bakakugira rwose engineer bachelor, ariko bari kugutegurira kuba auxiliary wabo. Akiga kubaga ubwonko, we akakwigisha kuba infirmiere, donc kuba umufasha we. Bagiye basa n'abatanga ibintu nk'ibyo ngibyo. Ukagenda usanga ibintu byinshi ujya kubikora, wagira ugasongero kabyo ugasanga dukeneye expert wo hanze. Donc baguye education yo kuba nka kigingi wabo kwa. So ni nkuko umuntu yakiga imodoka wakakwigisha kuba kigingi, yakwiga gukora imodoka akakwigisha kuyikanika. Yakiga gukanika moteri akakwigisha gukanika guhindura ipine ryagize cyangwa se guhindura vire bloque cyangwa se guhindura plaquette. So ibyo bintu byagiye bigaragara muri ubwo buryo. Ariko twigarukiye uti inzu kugwa, guhirika biriya byuma kuba, donc biriya bita ngo ni garde fou cyangwa se kuba bibereho gutangira abantu, none uretse kubatangira ahubwo byahirimye abantu baragwa. Warutangire muri L1 mbaza kwereka ko tudapima ubutaka, gusa baravuga ngo aha turashaka amataje, barebera kuri master plan bijyanye nuko barebera kuri architecture. Architecture burya nta gipima ubutaka. Architecture we areba shape inzu izagira, form izagira, nta kindi. Noneho nyuma y'ibyo barazana nk'iyo tugiye gukora etage dukora icyo bita note de calcul. Note de calcul buri cyuma cyose, ferabeto, colonne, sous-colonne, semelle, poutre, dalle, abatazi ibyo bice n'ibice by'inzu n'ibintu bikozwe na beto by'inzu, byose ugomba gupima uburemere bizakira, warangiza ugapima ibyuma bikenewe bijyanye nyine nuko biri. Noneho inzu nyinshi nk'hano muri Kigali ndabizi neza ko bakora copy paste. Areba inzu yawe niba ari 3 agahita akora copy paste ya note de calcul yakozwe muri 80.
wenda yakozwe n'umuzungu muri 80 bagenda bayihererekanya copy paste kugeza kuri wowe. Maziriya urabona n'inzu ziri ahantu hafi y'amasoko. Urugero niyo mpamvu uzabona inzu zose zegeranye cyangwa se inzu zose ziri muri Kigali ushobora gusanga umufundi araza ngaho ngangiye putre ngo mushyire imyuma ngo bitandatu ngo bya 14 ngo ngiye ngo bura ngo niriya ko imitrape nige bayubatse kandi ibyo twashyizemo urumva nta karikire noneho twaguye mu mutego aho n'umwenjeniyeri uvuye Kist bamwigisha note do karikire ariko yagera kuri site agakoresha assumption nk'iza abafundi bane no gasanga ubwo bamufundi we kuko afite inaribonye ryinshi aranamurusha gukora assumption neza nezo abirebe nk'ibwe umuntu ngo twubaka inzu ngo dukene imicanga ingana iki akora iki ngo yanga inzu ifite umunani kuri kangahe ngo mena hohe ebyiri ngo nizibanya tuzazana izindi no nimba engineer karikire mbwira ngo dukeneye metero kibe 37.5 by'umucanga bityo izo ni hohe ebyiri n'agace gatoya uzasaga kuzawunyishyura. abo engineer bacu bitwara nk'abatekinisiye nimbuga abatekinisiye muri quartier wa muntu ufite crayon hano kugutoba ngo ngende tekinisiye akinjira mu kabari inzabwa zose agasogongera undi ati ngende tekinisiye ati baranze ati uramutse unzaniye ukambwira ngo ibi bikoresho nibyo nzakenera ukanyereka ko ari ibyasagutse wakabaye binyishyura wakabaye boss abikwishyuza watumye ngura ibikoresho birenze karikire ntago zakabaye ari assumptions ushobora umuntu tugiye gutera igipande kuri inzu yari sanzwe iri amatafari duyikoreshe bingana iki mifuka ingahe muzane imifuka ngo hagati ngo 10 cya 15 ngirabire baye kandi ari engineer wahombye kubara ubuso ukabara peseri ukabara warangiza ukamenya ngo nzavanga rimwe kuri gatatu bityo nzakoresha imicaye ingana gutya simiza bingana gutya amazi zabangana n'amazi ubundi ugomba kubuzi umubare wa litiro ukeneye so rero nta twe tugishyye mfitemo engineer kiri mu bunebwe aho ibintu byose ubushaka kujumuza pari forfe so nigarukire kuri riya ntuza garde yahenutse hari hano bamanutse nanjye najyaga mahagarara ariko igihe cyose nyine mahagarara kubera ko ndi engineer kubera ko kandi nge karikire nize nzumva kuko nge mwishura abandi barabiteruraga bagazi ko nge ndazikora naho nazikora nkasanga izo bananditse mu gitabo zirapfuye so bivuze iki nge nkigera hariya ndeba garde nkareba umugesi wahana itereye nkareba metero zihari kuva kuri koroni aho ifungiye hambere n'ahandi ifungiye hari ahantu bamanutse akenshi bakunda kwashyira amabeti bakashyira donc amasare yakira abantu benshi amaresitora bityo umukuru w'igihugu na haca bose barasohoka biruka bajye kuri ka kantu kagiyeho umugese bose bakegamira bashaka kurunguruka kuko byo ni ikintu kizwe mu Rwanda umukuru w'igihugu arakunzwe n'umuntu wenda usanga yashaka umutekerezo nabi n'abantu bashaje bafite ibindi bintu by'amabifu utamenya aho babikuye ariko uruba jene nk'urugero abayisha bari abajene muri ari amazu abajene bo umva aciye baravuga ati umusaza wacu urumva sare yuzuye abantu bose bagiye gusohoka baryame ku kantu kagiyeho umugese ese undi we katajyaho umugese urabona nka kuriya esanseri bayanditseho ngo ari esanseri yabanje kugera hano bwa mbere mu Rwanda iri mu Kiyovu kuri Great Hotel niyo esanseri nabonye ikoze mu Gifaransa esanseri yo kuri Great Hotel ari mu Kiyovu handitseho ngo 4 personnes ngo max 4 personnes bakandika ngo na 400 kilo so urumva umuzungu cyase wakoze esanseri ubundi tugomba kureba ikintu nk'iki kigahita kikwinspira uko nawe ukora ibindi byawe ntabwo uzakora ama esanseri ariko ugomba gukora gardefu warangije kwestima abantu bashobora kuyegamaho umubare wabo kandi warangiza ukagera ubyandika kandi kano ngo kuri gardefu ntago hemerewe kwegama abantu barenze 6 icyo kikaba cyanditseho noneho kwa kundi amazu y'amanyubako maremare afite abantu bashinzwe wenda umutekano cyane cyane nkuko baba bashyizemo ayo mabeti cyangwa se ahantu haterana abantu benshi barangiza bakabwira ngo kuko ayo mabeti bafite abasekirite bayo niba harimo banki usanga banki ifite abasekirite bakabwira abantu ngo mujye mubuza abantu kwegama hano barenze bangahe nge rero narazaga nkiyegera nareba n'umugese nareba metero zihari ubwo muganye bugahita bukora karikire ni kenshi nagiye nshaka kwegama kuri ya bariko ndi njyenyine nkahita nyivaho
kubera iki nge mu mutwe wanjye mari kwibara mu buryo bw'ama-effort. So rero abo muturage we abazi ko ngo nimba ari garde-fou bisobaneka ari garde-fou yafata abaturage bose ba etage bahegamye ngo bigata bicamo. Kubera ko ari ibintu byakozwe n'abahanga ari ibintu n'ubundi bikomeye. Buriya urebye no tudokarikira n'igihe tuba tubara ngo iyi pièce ntago izajyamo abantu barenze 37 wowe ugahita wenda uzanamo nk'inama cya sare y'imipira n'abantu bakaza City na Arsenal zakinnye bakipakiramo ariko ikibazo njya gukarikira nabaze ko iyi pièce izaba ari amabiro. Rero mbara ko muri biro muri pièce hatajyamo abantu barenze 15 none mwe mugize sare y'imipira. Urabona ko harimo icyo kibazo wangu ese karikire zarakozwe ese ujya gukodesha abantu ubanza no kujya kureba kuri karikire ngo urebe ngo ibyari byateganyijwe byari biki byabaze abantu bangana iki. Ariko na engineer wayubatse umaje ntago yakumenyesha umubare w'abantu bateganywa muri PS imwe. Ibi byose rero ni ibintu bituma tugenda tugasirishaje ibintu. Aposo ubwo twari duhereye kunoza kwitangazo ry'umujyi wa uzarebe n'ibiraro biba byanditseho ngo iki kiraro nticyemerewe kunyurwaho na toni zirenzize. Ntago byose ari kubusa nta kintu kitagira limite yacyo mu buryo bw'ibyo cyakakira. Rero ya garde-fou yakiriye umubare w'abantu batigeze babarirwa ko izakira wenda yaramaze no kwakira kagese ariko ibyo byose byari ibintu byabo byo kuba byaratekerejwe noneho bakavuga ngo ubwiye nyubako tugiye kwikoresha ibitari yarateganyirijwe cyasa hano hashobora kuboneka abantu benshi tugomba kubaha caution cyase kuba cautioninga kuri iki ngiki. Aposo abantu babona nk'icyuma cyagize ingesi bakagisiga irangi buriya nibwo buryo bwiza bwo gutuma kurinda ibyo nyine ubibwire nko mu mujyi wa Kigali wavuze ibyo wavuze kubera iki ndikumva bashobora kuba baratoye itegeko rwako amanyubako atandukanye ariko bazahera ku ya leta ko abaturage hano hari ibyo bagiraho ntibubahirize amategeko yuko buri myaka 3 bazajya bahindura installation electrique. Bino bintu byo gushya kenshi bituruka kuri installation electrique zarengeje igihe kuko hari igihe installation electrique bigomba kutarenza amatiyo y'amazi mu nzu hari igihe agomba kuba tarenze tayahinduye. Rero iyo utayahinduye ukomeza ukajya winywera ingese yangese ryatiyo ukazasanga ryarashiriye mu ndi wawe. Ari n'itangazo rya Rika ryavuze ko hari ferabeto zitagomba gukoreshwa mu nyubako zo mu Rwanda. Nibuka neza n'izo munsi ya 5. Uretse n'ibyo ngibyo bundi iyo ufite mission de surveillance kuri chantier ya bien ubundi buri ferabeto yose uzanye baraza bakataho igice bakajyana muri laboratoire bakayifunga mu mashini yikwega bakareba noza yayo limited elasticité yayo imbaraga tubyita limited elasticité. Noneho n'inzu wayubaka bakazazana ikintu bagakubita bagenda bareba nimba donc ubukomere bwari butegerejwe warabugujuje. Rero mu Rwanda ama mission de surveillance menshi ndabizi byakora no kurya yo baciye ya contrat bakagerekayo ayo aya contractor abaha yaza n'ibintu by'ibifeke ntago ugiye no kwipima muri laboratoire agahita kumwanya ati hari entrepreneur simuvuze nzamuhumba sigaye yarubatse amahoteli akaze ntago ndamuvuga yihangane n'urugero mba ntanze ngo bajyana abantu bumve icyo turi kuvuga. Iyo yasinyaga isoko rya miliyari nigeze rwose kubona contract yo kumukorera surveillance ya $160 barayikansoringa nayo contract yanyuma nahise magorikira ubwubatsi zari $160 nanasinye ko bampaye notification. Iyo wageraga kuri chantier niyo makuru numvishe ntago ngiye abinkozeho ariko nari kwitegura kazabinkoraho kandi ntarakizwa nari kubyakira na yombi yari kera. Noneho we yageraga kuri chantier afite chance ya miliyari 2.5 mission de surveillance ukamara gusinya contrat yeta kujyana nakakwicaza ati sha agahita asinya gashaka ka $150 wakira shagwe ngo tuzakorane neza ariko ngo ntanza rufite kandi ubwo nawe ufite contrat yawe ya $130 uzahembwa. Ko nagomba kumusura ku masoko abiri rimwe na naciye 30 naciye ijana. Nge nakoraga soumission biro yo yitwa Sheri yo munoza yo muri Belgique yatangiye 8 kandi yanavutse 8 ndayitsinda umuzungu witwa Yves Derivo aturuka ibutaraza kureba umwenjini yitwa Maurice w'Igicumbi. Ati uyu muntu uko bigaragara ubwonko bwe ntibubaho iyi biro iba mu Rwanda kumbe biro nayigiraga mu mufuka. So Afrika yacu ifite abajeni ariko hari igihe usanga bidakoreshwe cyase bibyaza umusaruro gusa
icyo nari nshatse kubwira ni kivuga ngo umujyi wakabaye uvuga ngo ufite team ya inspection bakagotobatiri ukubaka wasoza bakaza kucekinga kira kitu hakabaho inspection igihe inzu zikiri kubakwa sanga umuntu ari kuvuga ngo ingorofani imwe nako umufuko umwe mu ngorofani 12 ugahita umucakira uti harya iyi mvange ibaho muri tekinoloji cyangwa se mu yihe teori yo kubaka ikwemera kubaka washingiye ku kisubanga guri so magambo makeya akaba inspection inzu zikiri kubakwa hakaba inspection inzu zarangiye wibuka ko minister bamubaza yaravuze ngo ziriya nzu ntago tuzi ukuntu bazaye permis de residence bivuze ngo ni ibintu mu bitabo bisanzwe birimo ko buri nzu yose yubatswe umuntu abanza kwaka permis d'occupation nimbari permis zo kugira ngo hajyemo abantu bivuze ngo mbere kuba ngo abahawe permis kujyamo abantu bagomba kugira ibyo baba bapimye aho bagashyiramo abenjeneri badashakisha bakora karikire bya nyabyo so noneho nkuko wenda n'urugero insengero iyo ugiye bakufite urusengero cyangwa se saro zashyiramo abantu bavuga ngo reka turebe ko urumuri ruhagije reka turebe ko umwuka uzaba uhagije uko kuntu rero babikora bakora like inspection yo kureba ko isare yakakira abantu ni nako bagomba kubikora ku yandi mazu ntituba abanebwe noneho ikindi uvuga ngo buri nzu abo bantu ba inspection bazajya bagera ku nzu wenda rimwe mu myaka 5 noneho ya rimwe mu myaka 5 niho bazagenda bareba bavuga ngo iyi gari defu yagize umugese bakareba nimba ariyo gusanwa nimba ari guterwa irange bagatanga recommendation ku mafishe baba bahawe cyangwa se bavuga ngo ni muyivaneho burundu mwongere mukora indi gari defu kandi ubu mwari mwakojeje tibe ya 40 mukoreshe tibe ya 80 hano turashaka ko iki cyuma mwari mwagifungiye aha noneho mugifungira mu arukuntu icyuma ukijyana ukagisudira kuri ferabeto zikoze korone ukagifungirayo neza none ugasanga aho ngaho gifunze mu buryo kitavaye bijyanye n'inyubako yariyo ko nujya kuri residence hatana takigama na 5 kuko mu nzu hatuyemo 5 ariko hari abagera kuri nyabwo baterero hano bitewe n'aya masare ari hejuru cyangwa se na mbere ko bemerera amasare ko hajya mubanze mu fixing aya magari defu yanyu neza kuko abazazano bamwe bazaba banyweye suruduwiri abandi banyweye muri ture abandi bagize gute bamwe banyweye itabi kandi bazaba abajene kandi bazaba ari benshi so numva arabona soreza kuri kiriya nkavuga ngo biriya n'uburangare bw'abashinzwe imyubakire n'imiturire n'uburyo basanzwe bakora bagomba kunozwa ibini kuko hari ukuntu mu Rwanda twashatse ko nta muntu ushaka accountability banga ikintu kiraba nibyo by'imyuzure nibyo turavugaho tunaho tukabijyana muri yo angle abantu bagashaka kuvuga ngo urabona ngo nyine ngurumva nyine ngo ntawe bitabaho ibintu bishobora kuba calculated kandi hagomba kuboneka umuntu byari mu nshingano ze naho atabiryozwa ariko tukaba tuzi ko next time reba nka kuriya ejo twumvisha ngo ndigare defu yamanukanye abantu bwa 3 bwa 4 amaherezo so nabyo twabyita ibyorezo cyangwa se biza mu byukuri inzego zitandukanye zijye zikomeza kugenda zanticipa cyo twita anticiper muri domaine iki ngiki utagicunze neza ejo cyazatubyarira kaga gutya na gutya ibi nibi gutya na gutya aho usanga wenda mu nganda aho hari regulation zizwi nta muntu ugomba wenda kujya mu ruganda hacanye mu mashini atabanje wenda kureba ko ari kumwe n'undi muntu nta muntu umwe wemerewe kubera iki nta muntu umwe wemerewe wenda iguciye akaboko utazashida kuvuye amaraso bigatso bagabo barashyizeho regulation zijyanye na realite ya buri kintu runaka kugira ngo hirindwe impanuka nk'izo ngizo ziba zaturutse ku burangare kwiga nabi kutita ku bintu noneho twe tugakomeza iteka ko byita accident nimba polisi accident zo mu muhanda yaravuze ngo imodoka ntirenze 60 ikashyiramo kamera zira kamera zirahenda bamwe bagashyiramo speed governor ku modoka zitwara abagenzi bwati iyo tuzashyiramo kamera bakamufata n'uwaheri igisi cyangwa umuntu ariko si imodoka itwara abantu 120 zonda nayo dutegereze ngo bari nese nta gitwara agacaho zose zimu kamera ariko karenza abantu muhanda aho turashyiramo na speed governor uko kuntu rero habaho prevention muri accident zo mu muhanda nibyo kunyubako kurugero kuri etage manzi ko ariko mpaye nka inspection z'amataje ko manza ari batanyira
ubundi hari metero ugomba kuba uri kubakiraho ukajya wubaka wiziritse sentire ugeze ubibona hakuriya umuntu yari ku ipoto y'amashanyarazi aba yiziritse baziritse mukandara hano unaziritse ku ipoto nubango ukazamuka ukajya kuri byabikwa warangiza ukaba ufite intuza iziritse kuri sentire yawe ifashe no ku cyubakwa aho ngaho ni uburyo butandukanye bwo kwirinda impanuka nabyo vuga umuntu yagiye hejuru ngo arangije ngo ikizengera kiramufata ngahita amanuka ngo kuri nivo ya 12 ngagwa hasi bose kubera ko ari umunyamafaranga agahita nyine amujyana kwa muganga akabishyurira isanduku ibyo ni ibintu by'uburangare no kutita ku bintu cyangwa se no kudagacira ubuzima bw'abantu ubwo rero ndumva bitubera isomo ndetse n'ababishinzwe mu buryo butandukanye babera isomo yo kugira ngo ubutaha impanuka zakabaye zirindwa ntizikadutwara abantu cyangwa se ngo abantu bari bishimiye umuyobozi wabo ngo birangire none abantu bari mu bitaro cyangwa se bari gutanga inkuru mbi. Aposo nkurikije uko bivuze reka duhite twanshena tujye kuri urugamba His Excellency yavuze urugamba rw'ibiza tuve ku mpanuka tujye kubiza none aragira ati uko ibiza ni mukuru w'impanuka zo mwabigizemo uruhare ariko ibiza byo mwabigiramo uruhare ariko cyane cyane ko bitewe na phénomène naturel cyangwa se ibidukikije cyangwa se isanzure universe ikagira uko yiyajita ariko ibyo nabyo kuko bipimika nabyo igisubizo cyane ntabwo kirajya kure y'ikimpanuka icyo ni ikizere yahaye abaturage birubavu ikizere umukoro ukaba umukoro ku bayobozi kuko yabwiye abaturage ati nazanye hano n'abakozi n'abayobozi b'inzego za leta ngo bivuze ngo ibyo yavuze mubo bari kumwe harimo abo bireba uru rugamba ni ibiki nizihe ntwaro zizifashishwa mu kururwanya uru rugamba rw'iki rw'ibiza aravugaho gutyo gusa se yaruvuzeho iki nyine uru rugamba rw'ibiza komeza narwo tuzarutsinda muri munarwana hari urwana n'uwarwana nawe ubwo rugamba rw'ibizo turwana nawe niki nibiza nyine ni imyitwarire mihindagurikire y'ikirere ni imyitwarire y'ibidukikije n'uburyo bishobora kwitwara cyangwa se kureyajisa cyangwa se kwitwara mu gihe runaka ngaruka mwaka se ngaruka kwezi se bitunguranye se occasionally bikaba byagira ibyo bisenya mu bikorwa remezo byagira ibyo byangiriza mu buzima bw'abantu bagapfa ibyo rero ni ibintu biba bimeze gutyo. Rero meteo ni ikigo dushimira kuko gisigaye givuga ngo imvura iragwa ikagwa. Kera barabivugaga rimwe na rimwe ikagwa cyantigwe ariko byibuza bigaragara ko bazanye ibikoresho wenda bigezweho cyangwa se bazana abantu babyize ku rwego rushimishije. Iyo ni fondation yo kunesha urugamba. Nyuma y'ibyo ngibyo ni ipfundo cyangwa se ni umusingi ukomeye kuko utamenye n'ibyo witegura byaza kugora, ariko hari n'umuntu ushobora gufata imyanzuro adafite meteo ahubwo ikaba myiza kurenza iyo yifite. Kuri none abantu nibishinga meteo yonyine hari igihe ahubwo izabatera kumva ko baracungira kuri meteo, bikamera nk'umuntu wafata umuvuduko w'150 ngo yizeye ko feri ifata ari igikamba, none ahubwo ya feri akaba ari yiza kumugaragura. So meteo ni nziza kuba tuyifite, ariko nanone ni byiza yuko dufata ingamba zishingiye kuri iyo meteo cyangwa se zishingiye ku nyigo yakozwe. Erega abantu bashobora gukora inyigo muri za 80 muri 2010 bigatuma bashingira kuri izo nyigo bakora infrastructure batuza abantu mu buryo bwa butandukanye bituma meteo uko yazikaraga kose, uretse gusa meteo igasigara ari y'abahinzi nabanga kunyagirwa wenda n'abavuga bati nibi. So kuko reka nkwereke none se abantu nimba bararangije gutura ahantu bakatura kuba meteo iri kuvanga ejo hazagwa imvura niyo bavuga ngo imvura izubika isi, uretse wenda kuba byatuma abantu bahunga
kandi uzi ko bigoye guhungisha umuntu atarabona ikintu kimuhungisha. Buriya n'ikirunga aravuga ngo muri uku kwezi kizaruka, muri uyu mwaka kizaruka, ariko abantu barategereza kikaka bakahaguma, cyamara kuzamura amaguma zirimo zinjira mu bikoni byabo, akaba aribwo nabo basohoka mu mazu, akaba igihe ukase wagera kuri mugasanga naho zahageze ugashirira. None se byagenda gute? So abantu ntago bakunda false alert. N'abadamu ntibakunda umuntu umubwira ngo jya kwa muganga, yagira agasanga ngo yikanze ubusa, iyo agarutse kabiri none habyarira mu rugo. Kuko ati uziko bwa mbere nagiye yo shanka mara iminsi 2 nta nibise bije. Urumva ngo tuba dushaka kugira ngo tugende ari cyo gihe cyo kugenda. So rero nkanavuga ngo biragaruka hano nakubwiye ngo abenjeneri bacu kukibagira ubunebwe bwo gupima. Icyo bita coefficient de glissement y'ubutaka irapimwa. Nge narabyize irapimwa muri laboratoire. Twakabaye mu Rwanda tuzi coefficient de glissement z'ubutaka bwose bo mu Rwanda. Nkuko nzi ko habaho bino by'amabuye y'agaciro. Baba baragiye bapima ngo hano hari ubutaka bumeze gutya, hano hari ubutaka bumeze gutya. Aha ubutaka bwo hejuru ni sable, hasi harimo ubutaka bwa laterite, hasi ashobora kugira wenda muri metero 120 ushobora kubonamo kasagereti cyangwa se kiniki. Nuvuga ngo ibintu byose birapimwa, biba biyizwi. Bigatuma rero iyo ubutaka bwamaze gupimwa, abahanga bashobora kuvuga ngo iyi misozi 100 igize urw'imisozi igize 1000, hari imisozi 100 itari yo guturwa mu Rwanda. Abo bahanga bakatubwira yariyo ya misozi bakayiteraho ibiti bashingiye kuri mesure ziri scientifique, atari wangu narebye mbona uhanamye. Neze umusozi wa Nyamabuye na hari Nyamugari hose ko ari imisozi yanamye, ubona iriya misozi yagenda. No, imisozi ubwayo bagera na amabuye, ahubwo cyo tugiye kwikura amabuye. Nuwango ni rocher, cyo twita terre rocher. None rero mbwira ukuntu umuntu ubu bagiye kugenda kubera ibiza byaje, bafata abantu bose ari no ku misozi iri rocher babimure. Abo mu majyaruguru bazatujyana neza nk'ibyumba. Burya twese twituriye kutununga tw'imisozi gutya, hirya y'inzu nta yindi biriyo, muzi y'urugo nta yindi biriyo, kubera ko bari kumanuka hasi mu gashanga. Nuwango rero hari ahantu hari imisozi ariko itazigera igenda, ariko ibyo bigomba gupimwa. Ndetse baganga imisozi y'ibyumba yagenda haguye imvura itaragwa mu isi, cyangwa se yagenda haguye imvura nk'igeze igwa wenda Jakarta muri Indonesia, kandi iyi mvura ntago ishobora kugera mu ngere y'ubutita tropical. Arya niko bazitaho ni ingere z'ubutita, ngo ni ingere bera byo bisari ukuntu bazitaga. So kuri iyi ntuza, kuri zone tropicale turiho cyangwa se zone equatoriale turiho, ntago imvura ishobora kwagwa, niyo yamanura imisozi y'ibyumba. Bavuga ati ariko wenda Ngororero aha nahi imisozi yiniye, iyo si yo guturwa 100%, ariko iyi yindi yo kubera ko slope atari ndende, habashe guterwa ibiti, n'abaturage bagakangurirwa gutera bya biti ariko bigira imizi igera hasi, haturwa. Ariko nanone abantu bahubaka bakajya bakangurirwa gukora amafondasiyo wenda amanuka cyane, bakajya bakangurirwa gukora inkuta zikomeye. Kuko utekereza ko hari ahantu inzu zagoye ku bantu, nyine ubutaka bwagize gutya, hari inzu yashobora kuba yari ntigende, ahubwo ryataka rikaza rikayigwaho rikayirunda inyuma, ariko igakomeza ihagaze. So ibyo bintu byose rero bigiye bikorwa muri cya kintu bita kuwango dupime. None abaturage kubera ko bose batazajya gukoresha za nyigo nk'izo kuri City Tower, ari wa engineer uzaba yakoze inyigo y'agace yose, avuga ati burya uyu musozi kuva hano kugera ha recommendation ivuga ko mwubaka mukurikije ibi. Ariko iyo bakora master tuvuye ku bintu by'amazi, buriya mufite ibiza by'amazi, umunsi nk'umuyaga wabateje ikibazo nko muri Kigali, nibwo muzamenya yuko umuyaga burya uba mubi nk'amazi. Kuko burya ari ibintu bitatu ngiye kubwira. Umutingito, iyo umutingito ugiye gusenya ikintu ushingira ku kintu twita masse, weight, uburemere bwacyo. Ariyo mpamvu etage ya nivo 100 iba ifite risque kurenza nivo itageretse. Icyo ni kimwe. Umutingito nanone abantu bajyaga bibaza impamvu inzu z'ibiti zidakunze gusenywa n'imitingito. Nuzasenyuka iti biremeye, ntago ibiremeye, uko icyo ni cya mbere. Cya kabiri kuri abishinze ibiti ifunze imbariro ubwabyo birayirinda. Icya kabiri icyitwa amazi yo agendana na slope.
n'ubwoko bw'ubutaka na distance aslopinze uko ingana noneho hakaza umuyaga sasa buri umuyaga nta muwuzi igice ntabwo urabona ahantu haje ikiza cy'umuyaga hagapfa abantu nk'ibihumbi 100 cyangwa 50 ari umuyaga gusa nk'imiyaga ya Katarina nk'imiyaga umuyaga ukorana n'ikintu bita surface niyo mpamvu uzasanga ibyapa bya MTN bigwa mbere y'ibyanditseho ngo hano ducuruza amata na keke bikonje ako bakumvishe amata na fanta bikonje kariya kapa gafite santimetero 40 kuri 40 ntikaremeye ubuso ni butoya icya MTN barakizamuye bashinga ibyuma bageza hasi barazamura bashyiramo beto bariko barakizamura kigera muri metero 15 kuko barashaka kuzashyiraho wa mukobwa nyine useka kwa kundi ku buryo n'uri muri kilometero mubona none wa muyaga uzaza uyaplike kuri ya surface ya metero 15 kuri 12 none wa muyaga ukubita cya kintu bitewe n'umuvuduko uri kugenderaho n'ubuso bwa cya kintu ugiye kubona ubone bya byuma birashwanyutse kiguye nk'iriye ariko ubwo none mbivugiye iki mbivyivango nk'iyo tugeze kubiza by'imiyaga hagomba kuba harapimwe umuvuduko w'umuyaga maximal ushobora kuboneka ku nimba ari wenda hano kuva kuri Power uzamuka Sainte Famille bakabanga abantu mwese mutuye kuri iyi verisa mugomba kujya muzirika ibisenge byanyu kuri level ingana gutya kubera yuko ibihe bimwe na bimwe hajya hazamuka umuyaga uturuka hano hasi kakenshi umuyaga mubi n'uturukamo hasi uzamuka hejuru bakunze kutubwira kuzirika ibisenge ariko nibatubwira ariko kuri ruhande ushaka kwirinda bya nakwiye ngo kutishinga meteo nimba uzika imiyaga igibaho ukabona utuye kanunga ntago umuyaga uzaza mu kabande ukabuza utuye mu kanunga waziritse inzu yawe uburyo mpite mbafasha uburyo bwo kuzirika inzu hari igihe uzirikira inzu muri rento donc kazana utwuma tw'umunani cyangwa se 10 ferabeto z'umunani cyangwa 10 ukazizana ukazicisha munsi ya rento ku buryo inzu kugira ngo igisenge kigende byasaba ko iterurana na rento yose n'ibyubakereje ya rento bikagenda bwa buremerero buhita bufata yanzu kandi kugira ngo ya ferabeto n'imbore izinze inshuro nyinshi zacike kandi ziritse kuri buri ahantu hose hari sharupante biba biri kure tukomeze noneho n'igihe usanga ibyo bidahagije ukayizirikira hasi muri fondation bivuze ngo inzu kugira ngo izave sharupante byasaba yuko irandukana na fondation donc kamanura za ferabeto zikamanuka nk'ifitemo korone zikamanukira muri korone zikagenda zikagera hasi muri semero ukazizirikirayo hasi ibyo bintu ko bikunze kwicwa n'abantu babizi kandi ikibazo utu twuma twazirika uvuye muri semere hasi ntago twagura ibihumbi birenze 50 none ugashiduka ndakubwiza ukuri aba entrepreneur bubaka amashuri niyo akunda kuguruka ubwo nukuvuga ngo ibihumbi 50 nibyo baba barengera none se akuma k'8 nushaka kuzabaza muri Kenkayore icyo bita etrier y'8 cyangwa 10 igura ngahe none se uri buzirika ahantu hangahe ahantu hose ari sharpante umanura ugezayo hasi uzirika urajya kureba usange ku nzu yose washyiraho 50 cyangwa 100 byo kuzirika igisenge neza noneho kwirinda biruta kwivuza nimba umuyaga uzahaza ari na mukeya bigutwaye iki wayiziritse nyine nk'uzirika rukamba kabisa ukavuga uti ndakuziritse so mu by'ukuri ibyo biza abantu bakwiye kubizirikana no gukora imibare yabo rero icyambere navuga kubiza nuko abenjeniyeri bacu badapima ubutaka badapima imiyaga ngo nibarangiza batange recommendation zishingiye ku mibare n'iki kandi ibyo ngibyo nimba tudafite ubushobozi bwabyo dushaka abenjeniyeri bo hanze tubahe iyo consultance ariko ibyo bintu hari igihe wabona nk'umuntu wa Rwanda Housing avuze ati ariko hariya twarabivuze hari igihe baba babivuze ari mu kirere cyangwa se nta nibyo bavuze uru rugamba hari igihe bavuze muri rusange ngo mwibuke kuzirika amazu uru rugamba rwo kurwanya n'ibiza ni nk'iziye ntuza zitare urugamba rwa mbere ni ruburwo mu rwo guteganya intwaro twakoresha tumenye imisozi idaturwa igomba guhingwa gusa tumenye iyaturwa ariko abantu babanje kwirinda tumenye ihanamye ariko idashobora kugenda kubera ubutaka bwayo byose bibe bifite manuel ku buryo n'umuntu ajya kubaka akabanza kujya bino bya internet yaje ukinjiramo kuvuga ngo kuri uyu musozi nize recommendation zatanzwe ku muntu ushaka kubaka
aha hantu ibintu nk'ibyo ngibyo gusa nanone kwa kundi nyine tuba dufite abayobozi cyane cyane mu byaro nimba ariho ibiza byiganje ahanini mu hantu hatari imijyi cyane abayobozi babwira abaturage icyarimwe akavuga ati hano dufite aya mabwiriza kubera dufite imiyaga dufite amazi ashobora kumanuka kuri uyu musozi w'ahangaha umeze gutya ikindi buri wese mu isambu ye nagerageze gutera ibiti bifata ubutaka bakabwira n'ubwoko bwabyo bino biza twagize bishobora kuba byaruraniye n'igihe bari gusazura amashyamba kandi gusazura amashyamba manzi igiti bagitema bakanagikura nayo ugatera ibindi bishya hahandi cya kindi cyari kiri noneho imvura izaza igasanga wararanduye ibiti kandi imizi y'ibiti tuzi ko irimo bifata imisozi ababikora bashobora kuba bafite uburyo basimburanya ku buryo ishyamba ryose atarisazurira rimwe wenda akaba yazahera hasi asazure ayerekerana kuko bizi hano ko tuganira nk'abahanga kandi abahanga bashatse bakora assumptions niyo mpamvu mu mibare habamo ngo if x equal to z none uri kwashuminga yuko ibi biza kuba bitaraje muri 80 ntibize muri 90 iya misozi yahoze inatuweho abantu wenda ari ibikorwa byiyongeyeho ariko yahozeho imvura ingana gutya tuvuge ko kuva muri 80 itaragwa kuva 2010 ntiragwa ese imvura yariyongereye mu gihe tuvuga yuko kusha ozone byabaye ibibazo ese ubu imvura igwite imvura hanini yibasira niyo mpamvu mutaratagwayo nyinshi yibasira ahantu hari ubutumburuke burebure kuri bwa butumburuke akaba n'amashyamba akururanye n'imvura bikazamuka bikabasha gutuma habaho created igicu cya gicu cyahura n'imiyaga ifite umuvuduko runaka kikabyara imvura okay niyo mpamvu hari ahantu havuje ibiza no muri Kongo byahise bigerayo twakira imvura batubwira ngo ni igicu cyavuye muri Ocean biterwa n'igicu cyavuye ugaterwa n'imiyaga yaturutse noneho hariya tugira biriya biza mu ngororero hariya ni kuri Crete Congo Nile ndetse no muri Kongo byagezeyo uko naho hari abantu bapfuye bivuze ngo ahantu hose hari ubutumburuke bungana kuriya iriya miyaga ikaba yahageze imvura yo kuri kiriya gipimo iragwa so noneho nkavuga ngo ese ni iki cyatumye imisozi ese ni imvura nyinshi yakiriye itari yarigeze yakira cyangwa se yajyaga yakira ariko ikayakira ifite ibiti none biri gusazurwa cyangwa se ubutaka uko bwagiye busoma amazi bwagiye nanone buba weak icyo nacyo ni ikintu cyo kurebwa kuko iyo turi gukora cyane cyane minidostonoma niho tubibona niho ujya mu makarikire y'ubutaka cyane ukanakarikira coefficient ubundi amacoefficient de grisoma nakunze kuyakarikira turi bo dukora ama minidostonoma bifata ubutaka kuko nimba umuntu afite tereroshe agashaka kwishyiraho minidostonoma ukaba ufite ubutaka buri glissant terre glissant ugashaka gukora minidostonoma ntago murashyiraho mili zingana kubera yuko ni muri guhangana na effort ingana ariko aho ngaho hari igihe wubaka mili utarabaze ngo bwa butaka nimba ari terre bita rambre na debre shamba bisobanure rambre ni bwa butaka bazanye bakamena ahantu debre noneho ni hahandi wabutemye nubange igiye gukora umuhanda iyo haragura umuhanda wakoze debre ukatema ni debre noneho hari itakurijyanye hepfo ni rambre ari naho batsindagira noneho ugasanga iyo bwa butaka uri gukoraho stonoma ari debre atari rambre bugenda busoma amazi uko busoma amazi bukagenda butuga rwa rukuta rimwe na mukajya kubona nyuma y'amezi 3 rukuta ruragiye ahantu bikunze kuba minidostonoma ikagwa cyane ni muri Karongi muri ya muhanda waho so aho ngaho nshatse kubwira iki rero ni ibintu bigomba kuba byarizwe n'abahanga n'ubu babyiga kumenya ngo ese ubutaka bwacu ntibwa bugenda bw'accumulating amazi noneho grisoma yabo ikagenda increasinga with time noneho aho ngaho niho bagenda bamenya ngo n'ubu butaragenda ejo bwagenda cyangwa se n'udupima buriya butaka tugasanga butaragenda ariko n'ubu ngubu igihe wenda bufite coefficient de grisoma nk'iyo ubwaha bwagiye turabwira bari abantu ngo namwe umunsi mwagira ibi bipimo by'imvura namwe bwagenda kandi turi kubona mu nyigo z'abahanga na meteo batwereka ko ibipimo by'imvura umunsi umwe cyangwa undi byazagera no ku musozi wanyu mu by'ukuri ntagiye kure cyane dukeneye nimba dushaka guhangana n'ibiza
nitubanze duhangane n'ubujiji, nitubanze duhangane no kwiga nabi, nitubanze duhangane no kuba umuntu ntacyo azi ariko akigira intyoza. Bivuze iki? Nimba udashoboye gupima ubwo butaka, bwira minisiteri ibishinzwe yishyure expert guturuka mu Budage, yishyure bureau de consultance yapimye grisoma y'ubutaka mu bihugu birenze 80 ku isi. Ntago bizanga. Iyo tugiye kubaka umuhanda, ikiraro cya Nyabarongo cyambukiranya cyubatswe naki ni Sistrabaga yacyubatse hari n'Abashinwa. Nubango ntago ari ngombwa ko ibintu byose ari twe tubikora. Nimba twamaze kumenya ikibazo dufite, reka baba engineer bacu nakubana ngo twiga kugira ngo tube baguziriyeri baba abandi ntacyo. Reka dutumize babandi babahanga, baba engineer bacu nabo babashe kumenya byibuza kumenya ko ikibazo gihari. Urabizi yuko hari indwara zatavurirwa no i Kigali yaba Faisal yaba CH, ariko byibuze baba bafite ubushobozi bwo kwipima kugira ngo iyi ndwara hano nitwayivura byagusaba kujya mu Bubirigi. So nicyo ngicyo tugomba kugira. Kugira sense of the responsibility. Kugira ikintu cyo wango ariko ndahangana gute nibiza. Uburyo bwa mbere nukumenya ibyo mfite natire mfite n'uburyo yikomporta no kumenya ibyo yambyarira no gukora prediction nkategura shingiye kuko biri amaza kubakwa ahantu n'ukuntu bijyanye n'ubutumburuke coefficient de grisoma y'ubutaka ndetse n'izindi factors zitandukanye. None urugamba rw'ibiza turi kururwana kugira ngo bitadukoramo. Impamvu iki kintu nakikubajije hari uburyo ibintu byari byaratangiye kurwanwamo. Gute? Nka Sebeya yari irimo itunganywa. Ariko niho nendaga kuza kukubaza cyane cyane yari imitunganywa bagejeje hagati, yari imitunganywa meze bite? Hariho amabije nini cyane rwose ishobora kuba yarayikozeho. Yarayiteganywaho. Yarayikozeho. Ahubwo ikintu nendaga kukubaza wowe. Aba bantu ba engineer bagenzi bawe babikorera entrepreneur ko bakabije kutubera nka Dubai. Bamwe niko bize, abandi ntuza institution zanyu ziri wiki ku buryo babona yuko donc usenda kwiranga iki. Ni nkuko umuntu yavuye mu cyara akagira Nyabugogo, abahungu bazi gukora mu mufuka bamutera dedo wanyine bayamushinguzamo akureba ku maso akabona nyine urumurisha. No uvuga ngo igihe tuzagira systeme zifite inspection ziri infaillible, aba engineer bazaba serious. Ariko nitugira inspection ndabyibuka imidugudu ya ke sociale yubakwa yari kubakwa na Tomapiro. Hari societe yigeze kubaka mu Rwanda bibatwa Tomapiro na Roko Construction na Fair Constructors. Turi kwiga muri secondaire nizo zari zihari zikubita. Tomapiro ariko yo yari urumva nawe urabizi ni urabyumva nyine kare mu bazungu nayo ntiyorohaga. Tomapiro yarubakaga we igakomeza ibintu. Reba n'igihe wajyaga kwikoramo abengineer bayo ubwayo bakagushyiraho amananiza kandi atari bureau de surveillance. Nubango Tomapiro yabaga ifitemo abantu bagukontorora uri wenda wakozemo sous-traitance cyangwa se uri umufundo uri gukoramo. Ukabaze ko uri gukora birenze na bureau de surveillance. Ndabyibuka umuzungu umwe yajyaga yambara ikabutura agafata tutere vigo zari zitaraza, hariho amatutere yabaga ari meza double cabin kabisa, noneho agashyiraho irati yayivanaga muri ofisi ye. Irati yari igororotse ku rwego utakiyumvisha ndende, akaza bari gukora icyo bita plaster cyangwa se ibishahuro n'ibipande. Akaza buri wese yabaga yapatanye metero enye kuri enye, wazarangiza bakakwandikira umubyizi ugataha. Wari ugiye kurangiza ubona usigaje rwose akantu k'iminota 5 ukabona arahageze, kuko yabaga ataragera ntago babandikiraga imibyizi. Akarambika irati akazana inote y'ijana, hakiri inote z'ijana za kera, inote y'ijana nshyashya nka zazi n'abango zivuye Beneri. Irati yayirambika ku gipande agacishamo ya note, aho iciye hose akagenda afata umwika ahaharura. Bwa mbere abiharuye baravuze ngo nta muntu wakorera kuri izi standarding abishobore. Ariko kubera ko nta kazi ejo bazabona kandi Tomapiro yahembaga neza, ejo baragaruka nyuma y'icyumweru barabikoraga kabura ahantu inote icamo. Ngo barabikoraga exactly kuri standarding abashaka. Yaza gahita avuga ati good très bien. Aho nshatse kubwira iki,
iyo inspection iri seriye n'abantrepreneur baba seriye. Iyo umuzungu atuma pirataza niyo note bari kubaka ibipande nyine bigoramanze nkuko bidafite rwose ndara. Hando shiraho n'ijisho ukabona yuko byatuzika nako se no gutuga ikamba bigatuga n'ijisho. Ikamba y'ijisho cyangwa se indara y'ijisho. So nshatse kubwira ngo abenjeniyeri ntimubasaba ibirenze ibyo inspection zanyu zishobora gukora. Icya kabiri inspection ni zirenga imwe. Urugero ubu uri kubaka hano i Kigali nzana inspection y'umujyi wa Kigali njya kuzana na inspection y'Igisenyi. None hari na inspection wenda ikorera nko muri presidence y'ibintu by'inyubako. Umunsi utazi ujye kubona iguhingutseho. Ntacyo mwavuganye ntimuziranye ubone bakugezeho. Habeho n'uburyo bwo gutanga amakuru. Ubone twavuze ku by'ubwenjeniyeri twigarukire kubiza. Ibiza none reka tuvuge ko bya strikings. Nimba bya strikings hari ikintu nabonye kimisinga. Umukuru w'igihugu ntiyabyise urugamba. Ubusara umusirikare utarigishijwe ngo iyo muri wenda mu kigo cyangwa se mu ndake mukumva wenda baboherejeho amakompra y'indege Sukhoi hakorwa iki? Ntibaba babizi. Wenda kamanda agomba guhita atanga order, mugomba guhita muhurira hamwe gutya na gutya. Baba bafite donc barahawe instruction z'uko bitwara kuri situation y'urugamba. None nkabaza ngo urwo rugamba rw'ibiza ese abantu bose bafata nk'urugamba kabiri. Ese hashobora kubaho amahugurwa y'uburyo bwo kwitwara kuri buri kesi y'ikiza tuzi ko ishoboka mu Rwanda. Ku by'ibirunga abantu bitwara gutya. Iyo hari abantu benshi bimutse wenda bava muri Kongo baza mu Rwanda tubitwara gutya, tubatuza gutya, tubaryamisha gutya, barya gutya. Iyo ari amazi bigenzwe uko hihutira ibi. Iyo hari abantu bapfuye nkuriya mena nabonye nimba natwamita ko yarenganye niba twamita ko byamugendekeye gute. None se Kambogo yavuye muri RDB bigeze bamwigisha how to handle y'abantu 100 bapfuye. None ko akunda ukora ikintu nyuma y'isaha kazi ikindi urumva telefone zazi gucicikana. Wewe wanje bagutereka bashyira abantu cap babashyingure. Urabizi ko mu cyaro ntago bajyana muri morgue. Noneho kubera ko wenda mwari muri gutekereza ko abantu veni mugiye mumaze gushyingura veni mumenye ko ari 100 mumenye ko ubuyobozi bwo hejuru bwaje ariko nk'urugero byakabaye ari ibintu bifite protocol bango iyo habaye ibiza hagapfa abantu barenze 3 mu rugero ntanze urugero ntago muze niko byanditse hakari Manuel iyo habaye ibiza buri mu meka bafite iyo haje ibiza hakapfa abantu barenze 3 habaho gushyingura kuri nationale habaye icyunamo kandi uko gushyingura gukurikiranwa gutya abantu bagomba kuboza bakabajyana muri morgue akarere kakishyura bagomba gushaka isanduku itari munsi y'ibihumbi 80 cyangwa 100 cyangwa 200 akarere kakishyura habo yangeze ya sanduku babashyinguyemo bagomba kubaza ino sanduku itari munsi ya 300 ibihumbi 300 ko banije na se n'amafaranga none se bije zaba izagenda kuri yabyibiza se miliyari 130 none se izingara amafoto ni yasohotse ku isi yose no muri Al Jazeera bakabona isanduku z'imbaho none se nirwo rwego abanyarwanda dushyinguraho ariko kubera ko bidguye ku bantu batigeze babitekereza ubu wenda ubivuza akakanya batekereza ko izo sanduku zari buboneke kandi n'amafaranga yazo yaboneka ibi bintu byose rero birasaba kugira ngo habeho kubyitegurira ibyo bintu urimo no kuba bifite protocole ikurikizwa none umuntu we uri kubikirana agakurikiza ibintu bimeze nkaho byanditse aposo reka dusoze akantu ngiye kukwerekana akantu bivugwa ko ari Rubavu ni akantu gasirikiratinga kuri social media ngaho aho bagaragaza iki kiraro nawe urebe siyo kiraro yego usome ngere abana bari gucaho gutya ushobora gusanga atari cyo mu Rwanda aricyo muri Kongo ariko abana mu Rwanda tu amagambo ari mu cyagiye mu miliyoni byiza kayabo aha okay aha ngaha ni Rubavu naho havutse ibyo bintu bimeze bityo niba mubasha gukostinga ibi ngibi ari n'ibindi byigeze kuza ngo intebe ngo za niba ari ngo ameza yaguze miliyoni 1.3 ebyiri wenda cyangwa se ukabona abantu bari muri uru rugamba ni naba bubaka ibi ngibi iki cyizere kingana gute birasaba imbaraga zingana gute kugira ngo koko uru rugamba abantu barutsinde
bo twari turi ku rugamba rw'ibiza ariko hari igihe biza bigasanga nawe warabyiteje nimba bije amazi aje agatwara ikiraro ariko ugasanga n'icyo kiraro ntabwo cyari gifatitse ntabwo cyari kihamye ibyo bintu rero byo kuba abantu bakora ibintu binengetse nakubwiye igisubizo cyabyo nakubwiye igisubizo yuko ari uko habaho inspections kandi inspections zikaba ziri serious ikindi izo inspection zagusangana amafuti n'amanyanga nkayo wanga icyo kiganiro arongo cyagiyeho miliyoni 2 siko zanajyaho nesoro natarimo metero zigera nko mu 10 na zingahe none se n'urugero nabara madiriye uzarayibarira ngahe none se nari bushyiraho TVA none se ahubwo wenda vuga uti aho kugikoresha ebyiri bakora iki10 ariko kikaba ari kiraro gihamye nta ibyo wango cyatwara ibyo cyazitwara rwose kuko baramarije beneficiaire ya entrepreneur gina koza entrepreneur ndabizi 30% deja nimba ari ebyiri anubanga mu 600 ni inyungu azatanga umusoro ku nyungu nawe aha twagiye nimba ari gushyiraho madiriye 20 madiriye igura ngahe nimba ari gukora transport yo ku mutwe kugira ngo bigeraho ngaho ushobora gusanga nta muhanda uhagera ibi byose rero ari byo utabibaze wowe ariko wenda babango wakoze inyigo kucya tize ikiraro cya miliyoni 10 cyase kuki nimba baragikoze wenda kikiri gishyashya akabantu akabaraca gukora n'utwana ducaho kuki kimaze kwangirika batigeze barivayizinga cyase ngo bagihagarike burya ari ikintu cyiza aho kugira ngo inzu ziri ku musozi nimba wabonye ko zatwarwa n'amazi agiye imvura igiye kugwa wanabimura kireka bajyana mu mashuri imvura itaragwa cyangwa ati iyi mvura muzabigomba ku mashuri kuko turi kubona mu kirere ke ihambaye kandi turabimura reka tube tubashakira aho tubaraza aya mazu n'aya ibintu nk'ibyo ngibyo nwango aposo dusoza ikiraro bashobora kubona yuko cyangiritse gutyo kugira ngo utwo twana tukibarabareho gutyo bakagihagarika bakagifunga ngo ntikigikoreshwa bati nuko ujya kuzenguruka iyo bagahita bihutira gushaka budget yacyo bashobora no kujya mu baturage dusoza ikibazo kimwe ngiye kukubaza narimvuze gusa umuntu babisanzemo agataha nko kuvuga iki reka ngo akagero kamwe kabaye ku mwenjeniyeri w'ibyumba nimba yarasohotse mu miyove simbyibuka ariko mugenzi we nabanya atakirimo ariko iyo urebye ubona barasubiye inyuma kuko bundi barabenjeniyeri bakomeye bakarere bagiye ku isoko yaramba sinzi abugabo ariko dukurikirana barahaza abandi bahaza bagiye ku isoko yaramba uvuye renze kukiriza nyine ukamanuka aranita yaramba ari isoko rikomeye yitwa yaramba bageze ku isoko hari entrepreneur arazana amabati ya autoporta asakara isoko ryose ayashyira kuri site abwira engineer ati sha wansinyiye ugasinya kamabati namaze kuyapozaho bakanyishyura ko merewe nabi natize ko amabati tarayashyira undi atereko kubuye bunana yahagejeje yarayamusinyiye ijoro ryagiye gucya nta batiri sigaye kuri site ahita yajyana ku yindi site ya inspection ihageze iravuga ngo ko mwishyumwe entrepreneur ko yasakaye sharupante zikaba zireba kwazo nta musakaro ziriho ko nabonye muri dossier nishyura umuntu donc ngo ni nka giti friend warubaci ko nabonye muri dossier nishyuye umuntu ko yaranje gusakara n'amafaranga yo gupozaho umusakaro n'aya mabati ko nayishyuye ibi ni ibiki undi wo muhamagaye atariko amabati ariho kuko yavase ko nasize umuntu ambwira ati mitonda yashyiraho bahise bajya kumva bahise bamutera nimba ari imyaka 5 mbese bahise bakurikiza itegeko mbese magambo makeya baravuga ati byose hari akantu wariye katumye usinya ibintu bidahari nyine bakurikiza amategeko barabacaginga ariko ibyo byabaye yaramba ubwo no kuri icyo kiraro byarabaye no ku bindi byarabaye turwana nibiza nitunamenye gukora inyubako zijyanye no guhangana nibiza nimba ari imihanda n'ibiraro namvishe ngo hazagena miliyari 130 kugira ngo tuvaruke igihombo twatewe nibiza miliyari 130 miliyari 20 nizo zizajya mu baturage mu mazu wenda mu bindi bitandukanye imyambaro ibyo kurya n'ibindi byo kwiyorosa miliyari 110 zose zizajya muri infrastructure Minisiteri y'ibikorwa remezo yahise ikora dovi ndashimira Imana ko iyo dovi bayikoze badakoza assumption uranyumvishe cyangwa wari uri ahandi hantu ndi kukumva bahise basohora dovi ntacyo mvuze ntiteranye
bati inganda z'amazi zangiritse ni umubare izi n'izi zizatwara miliyari izi n'izi. Bati ingomero z'amazi cyangwa se inganda z'amashanyarazi zangiritse ni izi n'izi, barazigaragaza. Baragenda bagera no ku mihanda yangiritse barayivuga na miliyari zajyaho. Ibiraro byangiritse barabivuga na miliyari zizajyaho. Navuze ngo Imana ishimwe ko batakoze assumption, bakoze calculations. Ariko nakivugira ngo nizere ko hazakorwa noneho infrastructure ziteganya ibyo biza umunsi byaje ko bitazasenya izo nyubako. Kuko inyubako kugira ngo isengwe n'ibiza hari igihe binadependinga n'uburyo yubatse. Ndaguha urugero muri Japan, Tokyo kubera imitingito ikunda kubayo minini, hari igihe bubaka amazu kuri rasoro. Ibyo ni ibintu bizwi. Umutingito wazaza uvuga ngo cya kintu kiraremenda gihanura, wakubita ukumva inzira kugenda imanuka yongera izamuka. Ntabwo ari rasoro nka zimwe zisanzwe zo mu gitanda, haba ari ibirasoro binini ku buryo uteretseho imodoka utanamenya ko ari rasoro. Donc ni rasoro nyine iterekwaho inzu. So nimba umuntu amenya ko umutingito uzaza ahantu akubaka kuri rasoro, umuntu yajya kubaka ikiraro nka kiriya cya Nyabugogo uzarebe nako kiriya cya Poiroro, uzabona ahantu hari jouet y'ibyuma ariko burya hagati barimo eponge. Iriya jouet ni ukubera yuko ikiraro iyo izuba rivuye kiridirata, kiriyongera. Noneho kidirase gihita kijya muri ya jouet, cyagaruka nanone ni kwa kundi. So nimba umuntu ateganya ko ikiraro kizidirata agashyiramo jouet, nubanga ikintu cyose wakoze calcule neza uragiteganya. Nibyo byibiza bigateganywa, niyo musebeya igateganywa, ikintu cyose kigateganywa. Nimba babona izanazamuka cyangwa se zarengera bashobora kuyubakira ukuntu bitewe. Nubanga ikintu cyose cyateganywa iyo cyabazwe. Ni icyo kintu tugomba kureba. None ibiza byaba byamaze gustrikinga, hakaba hari protocole zizwi n'abantu babihuguriwe. None se katubifate nk'urugero byo nakubwiye ngo hari abayobozi usanga none firefighting ko tuyize, nubwo mu Rwanda wenda hari urwego iri ariko muri Amerika tuzi kiri hejuru. Aba firefighters ntibatozwa, si ati ni umwuga wigwa nk'indi myuga. Iyo muri kuzimya kuri level ya 8 mugenda gutya, mukora shene gutya, kugira ngo mugomba kugenda muri babiri, kugira ngo nimugerayo umwotsi ukagira mugire gutya. Nongo ni ibintu babarize ntibikureho ko arababigira accident. Mu myuga irimo rutere cyane habamo no kuba firefighter. So bivuze iki? Nabiriya byibiza, nabiriya byo kutenguka kw'ibirombe bigomba kuba ari ibintu bifite protocole twigishijwe n'abahanga babyize ku rwego mpuzamahanga uburyo bahendoringa. Urabona imitingito iraza muri take bagapfusha 30, hagomba kuba abantu bize guhendoringa imitingito. Ndabyibuka isoko ryo mu Burundi rishya, indege izimya yaturutse mu Rwanda iragenda ifatikanya na za kizimyamoto zari ziri hariya. Indege yaturutse mu Rwanda iragenda ijya kuzimya isoko ry'Ibujumbura. So bivuze iki? Aho biri ngombwa tukatuzi ko timu ahari tabara mu biza iri strong iri muri Kenya cyangwa se iri muri Uganda, abamwe babatabara abandi bagiye kuzana iyo timu. Habe nk'ikintu cyo gutekereza byagutse, naho ibyo kuvanga abantu baremprovisa atazi ngo babikora gute, atazi kagomba kubanza koza abantu bakabashyira amasanduku, wivuga ngo hari inihari ntacyo duharinga, iyi faze igomba gukorwa rimwe rimwe kanashyiraho timing. Iyi faze iyo ufite range y'abantu 100 ugomba gukora ku buryo itarenza amasaha 18 bataroza abantu. Ugomba gukora ku buryo abantu baba identified, ba nyira abantu bagomba kuza ku identifying. Abantu batamenyekanye ba nyirabo hari uburyo babagenza, abamenyekanye bagukiraho gutya. None ugasanga ibyo bintu byose uburyo biri bien structuré, n'uburyo wenda gutuzwa nabyo bikaba hari abantu babyize, uburyo bwo kubagaburira bikaba hari abantu babyize, uburyo bwo kubaswanya kubavura kuko kiragiye bateraniye ahantu ngo bashobora kurwara. Ibyo ni ibintu byose bigomba kuba bigize. Kaje ngo bashatse abantu mu kirombe barababura baranyurira bashuminga ko babashyiriye. Iriya yo na affaire bigoye kuyivugaho. Kuko ni icya mbere kuki ushaka ko umuntu avuga kuri affaire abantu bagihwisa yuko nyiri kirombe atazwe.
reka kuzurumva byago bitagora reka aho tuhari ariko nanone cyetse ahubwo uvuze gusa ku birombe muri rusange naho ugiye kuvuga ngo ese gihe babuza abantu bageze muri minotero 70 biriya bintu hari fenomene zibaho cyangwa se ibintu bibaho mu buyobozi kuvuga ngo ibyabaye byabaye bakareba mu buryo bwagutse bakareba bakavuga ngo reka dufate uyu mwanzuro ahubwo tuzacungire hafi ubutaha tutazacibwa muri humi nizere ko hagiye kubaho ko ibirombe byose bizajya biba biri repertoriye byujuje norme kandi hariho uburyo butandukanye bwa evacuation butandukanye bwo gukora extraction cyangwa se gukora gucukura ibyo birombe n'uburyo butandukanye bw'uburyo bwa sekuru cyangwa se bwa security ndetse n'ibintu by'ubwishingizi butandukanye nuko hakakurikizwa amategeko n'amabwiriza bikurikizwa bivuga ngo hari abanyeshuri abacukuraga ntibari bazwi wacukuzaga ntiyarazwi ako karere karimo umuyobozi ntiyirukanwe ikindi ushobora gusanga abacukuraga nta silence bagiraga ariko uzi gupfusha umuntu wenda ari we wagaburiraga urugo ejo ugatangira kujya gusabiriza agahinda bikuzanira kuko uri gusabiriza gashobora kubana kenshi ejo kumva umuntu ngo yavuyemo umwanzi w'igihugu kubera iki atangira kubibonamo conspiracy irenze wenda niyari hari mu by'ukuri ibintu nibigire amategeko bikurikiza bigire inspection ziri seriye ntekereza ko ibyo ngibyo u Rwanda aho dutangiye kugera n'ahantu heza hataraho gukora ibintu mu buryo buri barbare cyangwa se buri MPVU nendaga gusoza mvuga nti iyo meteo itangaje ririya tangazo itanga ko bigaragara ko inzego zitangira kubishyira mu bikorwa cyangwa kurigenderaho ari uko hari icyabaye umuntu runaka wapfuye ubundi meteo ibibwira abandi meteo nakubwiye yuko itangaje biriya ngo imvura izagwa iremereye ibiri kubwira abandi iyo itangaza meteo y'igihe kirekire kiri imbere hari igihe ibibwira abahinzi kugira ngo bategure ibihe by'ihinga hari igihe ishobora no kubiri kubwira ugomba kwimura abantu babaniye kugira ngo yihutire kuhabakura uribuka ko bari bavuze ko imvura ihabasanze byaba nabi byose ni resulta za meteo nanone kandi meteo ishobora kuvuga ngo ejo cyangwa se kuwa 4 no kuwa 5 hazabibi kugira ngo abantu nabo bateganye wumva ko hari zirirwa imvura naba yari bugirwa agenda kandi bugende n'amaguru cyane moto ashobora ko yahindura gahunda y'uwo munsi ariko si ibyo gusa no kugira ngo nibavuga ko ari imvura yo kubipima ibi nibi babandi bazi ko ubutaka bw'iwabo n'ibyo bipimo bidakorana cyangwa se azi ko byari gukorana ariko basazuye amashyamba bityo ubutaka bwabo buri vulnerable tugomba kugira abayobozi bashobora gufata mesure ziri extreme ariko simvuze nk'abandi wa muyobozi w'akagari muri guma mu rugo washyize abantu muri guma mu nzu kandi Gatabazi atigeze agira icyo abivugaho kumenya urwego rwo gufata imyanzuro rwawe ariko ku buryo meteo yatangazwa nka ministry w'ibiza rwose agakoranaho n'uwaroko government bagatabwira abantu ngo muze tubajyane ku mashuri imvura meteo yadutangarije turashaka kubanza kureba nimba ntabyo iri bwangize mwihangane mushobora kwarara umunsi umwe mwebwe abahana ikindi iryo joro nabutimuye hakaba ari nk'abantu baraye kwizamu neze nimba tugira inkera gutabara zirara zirinda uwiba kuko tutanarinda ibiza nkuko wenda ushobora ngo ikirunga kizaruka imisi uziko byegereje kutabwira abaturage ngo mugende hakaba abantu bahora baraye bacunze ko magama ziza ku buryo niziba zikiza bara wenda baragira ukuntu bavuze ikondera bakavuze shijamo ya modoka igenda bwati mubyuke mwerekere ku mashuri nese nuziko no munzo bafite ngo assembly point ngo iyi nzira mutsihiye mwakahurira ari uziko no ku modoka haba ari ikirahure cyanditseho ngo emergency exit ivuze ngo iguye iki kirahure nicyo kimeneka kuruta ibindi ko babikoze mu matsiere zitandukanye so nuwango nakweretse uburyo abantu bose bakora ibintu barebye kure mu buryo bwagutse ari uwa essentiel ari wiki bagira uburyo baba bararebye kure bakajya n'ibyo bateganya bakanateganya mu gihe habayeho akaga bakanateguza abantu bakanabandikiraho cya kintu kikaba gifite ticket igaragaza ngo hakorwe ibi mu by'ukuri rero iriya meteo nuko gusa mu Rwanda babantu barwanira n'imyanya babonye uvuze ngo abantu bajyanye ku mashuri imvura itaratsura ubutaka hari igihe bakikurwanyirizwa leta utakaza ako kazi ugasa n'utakaje akazi uzira gusa ko wakoze prediction
cyokoze cyo mbakundira ubajyanye ku mashuri ubutaka bukarara bugiye ngo nimba yerekwa ngo nimba ari umurokore nta nubwo bakemera yuko wewe wafashe umwanzuro nk'umuyobozi noneho nk'umwenjeneri wakoze calculation z'ubutaka bwawe dukeneye we expect more from our leaders abayobozi bacu bahembwa neza kabisa n'abantu babifuza iyo myanya murimo mwarize neza nabonye dukunda gushyiramo abafite za doctora n'abahanga rwose abahinga ntibajye babura imyanya y'ubuyobozi tubitezeho byinshi birenze ibyo mukora icyo cyo ni ikintu ntekereza yuko niyo umukuru w'igihugu avuze ngo uru ruganda rw'ibiza tuzarutsinda aba asa n'uhaye modovar abayobozi ati ibyo mwakoze n'ibyo mwamaze iminsi bikora ntabwo ari byo tubakeneyeho ubu noneho muzamure mwumve ko abaturage babitezeho ibiruse ibyo mwabahaga Aposo wakoze rero reka dusoreza ngira ngo umusanzu wawe kuri uru rugamba urawutanze abandi nabo baheraho cyane cyane babandi babishyira mu bikorwa baheraho ntiyaburamo tubiri cya dutatu twagira icyo duhindura mu mirongo itandukanye erega buriya nyankunda bw'abantu hari abantu baba baravukiye kuba aba police makers nano ibi kibazo shidutse usanga ari nk'umuzamu w'ahantu afite imitekerereze yo gushaka ibisubizo birambye ari ugasanga bamujyanye wenda gukora ubukangurambaga bwa politiki akajya yirwa birukansa ati yego turabishoboye ariko ugasanga hari ahandi hantu ari strong so rero ikintu kijyanye no gushaka ibisubizo kuba waba umuntu ushinzwe policies somewhere cyangwa se policy analyst hari abantu bafite post zitwa policy analyst abantu bashinzwe kwiga imishinga minini mu bigo bitandukanye so iyo rero icyo ugifite muri wowe warakivukanye mba nifuza ko nabandi koze neze ni gute Imana yaha igihugu umuntu umwe umeze nkawe ntibishoboka bari abandi none kiziba gisigaye no kwibaza ngo abo bose bari mu nshingano zijyanye nabyo abari bifite muri bose babyiyumvamo batari mu nshingano zabyo babwiye abakoresha kareba nimba yabahindurira ikindi tugomba kugira ikigo cy'abanyabitekerezo bahemberwa icyo niyo babijana kuko abanyabitekerezo iyo ari ijana iyo bahuye barabanza bagapingana bagahangana ariko bikabyara ikintu cyangwa se ugafata ibitekerezo byabo ko ari byose noneho ukagenda ukajya ku ruhande ukabishakamo ikintu wakuramo gishobora gutanga ibisubizo birambye ndumva ari icyo navuga kandi twihanganisha abagizweho ingaruka n'ibiza dushimira umuyobozi wacu perezida wa repubulika w'igihugu ko yagiye nyine kureba abagizweho ingaruka n'ibiza mu kazi kesha bafite n'abandi bayobozi babashije kuhagera minisitiri w'intebe Fande Kazura n'ababonye abandi bo muri Minaroke nka state minister muri Minaroke narahamubonye ndumva team irahari hebariyo bagiye benshi team irahari ariko nanone ni hashyirwa imbaraga nyinshi mu kwirinda no guteganya ibyibiza kugira ngo tubyitegurire kandi dukore ibijyanye n'ibizatuma bizaza bigasanga twarakoze ibituma bitatugiraho ingaruka nyinshi ndetse ahakore hari no kuba maso guhora abantu bari vigira aharimo n'ibyo nari nkubwiye ngo kuba wavuga ngo dushingiye kuri meteo dushingiye ku butaka twapimye iyi minsi itatu turashaka abaturage tubajyana bakarara ku mashuri n'abaturage kandi bawe koperative batazamera nk'abakangondo umunsi umuyobozi yaravuga ngo tujye kurara ku mashuri ngo inzu yanjye mwana ngo ikiringiti yanjye harashyushye basi kijyane aho yanga amazi agusange mu nzu nijoro usinziriye uri muri nini umuyobozi nakubwira ngo mugende nimunagenda inzu imvura iri bugwe ntigire ikibyitwara hari n'igihe yarari itaguye wenda metero ikaba yahushije ntibizatume umurakarira cyangwa se ngo wirakaze uzabimubwira ko ati ngiye nakurikije ibipimo moto yatubwiye dukurikiza n'ibipimo by'ubutaka bwacu kandi ko mwaraye ku mashuri twabagaburiye utaroheretse akanyama yakariye nk'urugero ushobora kubimura abajyana ku mashuri kaga ati muze ku mashuri kandi uyu munsi barateka inyama y'inkoko bashaka ifi namwe mutange komande urumva uri kugerageza kuba amaduwa aricyo twita mu gifaransa amaduwe kugira ngo yumve nubwo umukuye mu bushyuhe bwo mu nzu ye kandi inzu turasigaho abantu bari buzirinde nimugire ikibazo ugahita icyo gihe uzana abantu bari bukore sekirite kuri buri muryango buri kintu cyose ugomba kugitegura noneho banarara hahandi babona bitagiye mutereka dutegereze umunsi w'ejo nitubona ikirere kizima ubwo murasubira mu mazu yanyu
iki gihe ndakubwiza ukuri niyo mwamara y'iminsi wa gatatu mwagarutse abantu bagapfa bavuga ati nk'umuyobozi wari wakoze icyo ugomba gukora bavuga ati nta bayobozi bangaye se bavuga ngo reka tudeplace abantu mu by'ukuri ndumva ari aho nasoreza tugomba kuba abayobozi batekereza to be result oriented kuba umuyobozi ntabwo ari gutegereza umushahara nta nubwo ari ngo karushya isaba oya nta nubwo ari ngo nzarushywa ngo no kurwana n'abashaka kumirika ku mwanya n'ubundi urarwana bikarangira baguhiritse rwana ku baturage shaka inyungu z'abaturage naho ugushungura nta kubura y'impunbi amaherezo hari igihe uzagenda rero aho kugira ngo bihinduke yuko aho gukorera abaturage no gutekereza ibi byose wowe uhora ucungana no ku jisho n'umukeba wawe ukuntu meya yagiye kuva yaravuze ati ntitugakorere umuntu dukorera igihugu uretse ko none udakoreye umuntu ugashaka gukora igihugu ari igihe uhusha igihugu kubera ko ari igihugu kiba kiyobowe n'abantu nanone ibyo byose ariko tubikore mu buryo bubango ibyo twakora byose n'umwete wacu wose hari indirimbo ivuga gutyo mu gitabo cy'abarokore ngo nta ariko ubwo mbikatiye aho ngaho ngiye gushyiraho ibyanjye ibyo twakora byose n'umwete wacu wose nimba bidasavinga inyungu z'umuturage nimba bitamureberera aho atareba none se umuyobozi udafite vision udakora anticipation y'icyo ahazaza hahatse wagize ngo abatane nuko umushoferi yakubwira ngo muri metero 100 imbere sinaharebaga nje wicaye mu ntebe inyuma ninjye udakeneye no kureba muri metero 100 gicyo nyene no kumenya ko nageze aho ndi kujya rero nitugira abayobozi bicara imbere ariko akajya ahora areba mu mapine y'imodoka ibyo bintu bizaba ari akaga n'agahoma munwa ndumva ari aho nasoreza amavuga ngo iyi ntambara y'ibiza cyangwa se urugamba rw'ibiza ngenzi ko twarutsinda kandi n'umuyobozi wacu yatubwiye ko twarutsinda iyo tubwiye ikintu rero nzi neza yuko abanyarwanda imyaka tubanye nawe nimba avuze ikintu reka rero noneho tukivireho indi imwe tugikore iki kiganiro cyumve ugisharinga abayobozi bafite ibyo bashinzwe noneho nabo bakuremo icyabo kamwe cyangwa tubiri ubundi uko iminsi igenda yigira imbere bizagenda binozwa byongera binozwa hari n'igihe tutari dufite minisiteri y'ibiza kuba rero uyu munsi tuyifite ni ikintu cyiza nimba ifite uburyo iba yarateguye ibiza bigomba kwitwarwamo bitandukanye no gutegura abantu mu buryo bwa formation nimba icyo kitarakorwa ubwo aba yahaye inshingano nibo bazi icyo yirwa ikora kuko nge ntago nabimenya nge mperuka ntoro ntoya akapointing abo yapointinze ntago umuturage yajya no kuba donc superviseur de tous les projets ariko abantu nibigiremo umutima wa self supervision kuba wowe ubwawe ureba ugakora prediction kuba wowe ubwawe icyo uri gukora ubanza ukigenzurira kugira ngo udakora ibizamara abanyarwanda mu gihe turimo turwana nibiza cyangwa turi ku rugamba nibiza ibikorwa byawe cyangwa se ibyo wubatse nabyo bikaduhindukira ibiza cyangwa se bikadushyira mu mpanuka nazo ziduhekura ndumva aho nasoreza mwakoze nawe abari badukurikiye reka tubashimire ibiganiro byacu nakagaruka ngira ngo ari abantu bajya bagira ibiganiro byitwa ityazo ahangaha naho ndumva harimo ibintu by'ityazo no gutyaza tuzongere duhure rero mu kindi gihe mukunde Rwanda TV